n'umuryango wa ntabarifasha nsabimana ukomoka mu kagari ka Rusiza umudugudu wa Bunjuri mu murenge wa Bugeshi mu karere ka Rubavu bavuga ko uyu ntabarifasha yarenganyijwe n'uwacu Julienne ukora muri ministeri ya Minubumwe yafungishije uyu mugabo avuga ko yagize uruhare mu rupfu rwa se wari burugumesteri wa komini Mutura muri prefecture ya Gisenyi mu mwaka 1994 twe dushibije amasi nyuma ntaco bapfa bareza huko abana umwene nyina w'uwo mugabo wa wari burugumesitiri nawe wasimbiye ntabarinzi baburanye abaturage banashinja yuko batigeze babona uwo mugabo ko nta musivire wagezeyo uwo mugabo rwose nawe baramushinjuye mwene nyina w'uwo burugumesitiri kuko twari nese ubwo nahakana ibyonzi ubwo umugabo arafungwa tariki 6 none mubyeyi nuko tugwanaho bitewe nuko uwo muhungu yahohotewe ndaho yaba yarishe kuri ntabarinzi kandi yari mushuti wa se ndawundi mundu mwiryo tsematsemba nibyabaga byinduza ntabyajagamo aba yaragiye no kubandi twari duturanye nabandi bishwe bazeza karengane iyo bajije aba baturage impamvu igaragara yatumye afungisha Nsabimana bavuga ko ntayo bazi kandi ngo iwabo wa Nsabimana bari inshuti z'iwabo wa Julienne ntabwo ari ubwa mbere uyu mugabo agiye mu manza kuko ubu ari ubugira kabiri nanone ngo uwacu Julienne yamureza muri gacaca mu mwaka w'2006 abari bageze inteko y'urukiko rwa gacaca rwa Mugongo se mu murenge wa Bugeshi barimo n'umwishwa wa ndabarinze bamugira umwere nyuma yo gukora iperereza bagasanga se wa Julienne yarishwe n'abasirikari bari baturutse muri Izari ya Tamira n'abandi bari baturutse ku Gisenyi aba ni bamwe mu bari bageze inteko y'urukiko rwa gacaca muri Mugongo se yari umuturage rwose yari umuhinzi nta kindi tumuzeho natwe nk'abacamanza ntacu twigeze kunamumenyaho dusanga nta cakimuhamo natwe ubwacu nk'inteko twarahagurutse twigira kuri teri dusanga mu rupfu Rwanda barinze barugize mu ruhari ari abasirikare baturutse muri Izari ikirego cye catanzwe n'uwacu Julienne umusaza Kaniziyo wakoreraga ndabarinze ari wese wo wacu avuga ko uyu musore nta ruhare afite mu rupfu rwa se wacu Julienne ahubwo ko yishwe n'abasirikari wavuga ko bari baturutse ku Gisenyi akaba ari nawe bifashishije mu iperereza ryo muri gacaca mu mwaka 2006 bagera abasirikari gusa kuri ibigo abamwishe nta basirikari ntabandi ntabandi ntaho n'abasirikari abasirikari gusa nta wundi muntu tamuzibiye tamusibiye ntabonye namusibiye fasi nkamufudisha ubwo uyu Nsabimana yashyikirizwaga ubushinjacyaha bwageze urujijo kuri dosiye ye igaragaza ko yatsinze urubanza muri gacaca bwandikira Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu tariki 6 z'ukwezi kwa kabiri 2023 mu gihe twakoragiye inkuru mu cyumweru gishize abo baturage bavugaga ko iyi Minisiteri yatinze gusubiza gusa twabajije muri Minubumwe yadusubije ko ibarwa bayisubije tariki 24 z'ukwezi kwa kabiri 2023 yibarwa ikaba yaragaragaye muri systeme muri iki cyumweru nk'uko copy BTN TV ifite ibigaragaza ibyo babona ko bashaka ko umuntu wabo ahera mu buroko ku maherere gusa ni mu gihe nanone urukiko rwa Katie Nsabimana iminsi 30 ariko kugeza magingo ya akaba ataraburana kuko yakatiwe tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri 2023 tukaba tugeze tariki 15 z'ukwezi kwa gatatu ataraburanishwa mu mizi twifuje kumenya icyo wacu Julienne avuga kuri ibi bimuvugwaho kurenga uyu muturage avuga ko atari urukiko ngo afunge gusa yahise adukupa nase ndafunga ibibazo by'ubutabera bibaza abantu bamukunze ntabwo mfunga simfungura sinshimanza ikibazo mbaza rwose nta gisubizo ngifitiye uyu Nsabimana afungiwe muri gereza ya Rubavu nyuma yo guhabwa iminsi 30 y'igifungo mu gihe ategereje kuburana Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda ari yibona mu gisenge yitambitsemo noneho bikaba ngombwa ko utari wituyiraramo ugafite ufata umwica nzoka ugashaka n'indagara ukashyira mu mazi kunyuguza ugaterera hejuru kugira ngo igende aba ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Nyamirama wo mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba bagiye barumwa n'inzoka mu bihe bitandukanye aho bagaragaza imbogamizi mu kuzirinda kuko usanga babana nazo hagati mu miturire
yandiye ndi mu ndabagara masaka noneho nyikoramo nayibonye yitinde mu rutoki dore noro numvise ubushagara yavungiye buhita bunyuzura barambwira ngo ninge kureba umuntu ngombora ngenda njya kozana umudamu witwa wambaye niwe wangomboye kugira ngo ubushagara bwe gukomeza kwiruka yarandira ndumva numva burirukanka umubiri wose numva buransagutse bahita haza umuntu ahita njyana ku igare ntabwo njye nabashaka kwijyana yantwaye iminsi itatu kubera ko bamvanye iriya kugira ngo bangeze n'abaje birukanka kugira ngo bwe kunyirukanka n'abayobozi bampambira birangije njya kumva numva ikintu kimanutse ku ikumbo ndabantuye n'umuserebanya umanutse birangije mu gihe ndimo kureba hashize nk'iminota ndebye nsanga ni inzoka mu gihe nkiyobura gutya kubera ko naniseguye gutya ndimo konsa mba numvise ikintu kirandumye ese ni igiki ntumusebanya urandumye se bibaho ngiye kureba nsanga ni inzoka mu gihe nkindukiza akaboko nkakuraho ibifasha agatoki ifasha agatoki ntise ntiyinimbara barindumye ati dore iyi ni inzoka nuko umugabo barayishe ayisohora hanze ubwo barambwira ati rero ibi bintu ntabwo byashoboka ushobora guhita upfa inzoka ntabwo imara isaha wahita upfa kandi uracyonsa ubwo duhita tugenda ahita ambwira ati mpita ndeba umuturanyi wanjye ntitugende ahita njyana ku muntu ugombora abampaye imiti amaritiro ndanywa arambwira ati rero ntabwo wahita ukira mu gitondo ze nongere nk'undi arongera amaritiro ndagenda ndayinywa irashira imaze gushira arambwira ati se ubu wabasha kubona ubushobozi bwo kuba wahita ukira ako kanya kugira ngo ubushagara bushire navuga nti ngaho mbwira uko byagenda arambwira ati rero zana ubukubita gihuru ndabumuhereje ati rero ntabwo wahita ujya kwa muganga reka tubanze turebe ariko narayinyweye n'ubundi bifata ubusa ndakomeza navuga nti nshobora koroherwa reka ndeke guhinga ariko ubushagara bukanga bukazamuka kuko bwari bwageze hano mu gatuza abantu amashereka ahita nabura n'umwana mukura ku ibere ndavuga nti nshobora guhita mpfa bakomeza bavuga ko kuri ubu bari kugirwaho n'ingaruka z'ubumara bw'inzoka bwabinjiye mu mubiri kuko hari igihe kigera umutima ndyamye umutima ugasimbuka bigasaba nko kuba naryama ku musambi nkasa nk'uhwereye cyangwa mu mutwe nkumva isi irimo kuzenguruka yeketse ko bifata umwanya nkumva burongeye buragarutse nyuma buraza nkabwumva bakambwira ngo nisubire kongera kunkundi Ibi kandi bemeza ko batigeze bamenya ko kwa muganga bavuga ko ari aha kizungu bavura uwari umwe n'inzoka hariho bahera bagana ubugombozi gakondo aho nabimenyeye ntabwo nari nzi ko kwa muganga babivura rwose pe ntabwo nari mbizi iyo nza kubimenya nkaba nanafite n'ubushobozi nari kujyayo nta makuru nari mbifiteho mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Nshimimana Radicilas ushinzwe agashami ko kurwanya indwara zititaweho neza uko bikwiye avuga ko uwari umwe n'inzoka aba afite ibyago byinshi byo gutakaza ubuzima ahubwo abagomba kwihutira kwa muganga icyo tugarukaho nuko kurumwa n'inzoka na ni ibintu biba bisaba kugira ngo umuntu yivuze byihuse abone ubutabazi byihuse kuko ufite ibyago byinshi ku buryo bishaka gutakaza ubuzima niyo utabutakaza watindamo gake ugasanga bibaye ngombwa ko ushaka gusigarana ubumuga ubumara bwazo ufite ubukora bitandukanye n'ubuvuzi burahari ariko tugasaba abantu ko bihutira kwa muganga vuba vuba ntabwo ari ibyo gutegereza ngo inzoka yandumye ngo zajyaye ejo umunyabanga nshingwabikorwa rw'umurenge wa Nyamirama Karurangarewo nawe yemeza ko ari ikibazo bagiye guhagurukira nka kimwe mu bibazo bititaweho uko bikwiye mwanya cyane kwa ko n'ubundi abaturage barya ntitunabimenye tutangira kwigomboza nasara biganiye nibwo bukangurambaga tugiye gushyiramo imbaraga kugira ngo cyane kiriya gice cy'umusumba tubakangurire buri umwe n'ejo hazanwa na sakoropiyo cyangwa n'akandi gasimba gafite ubumara runaka bagashobora kubasha kugombora ubukangurambaga rero tugiye kuboha imbaraga muri iyi minsi bari mu bukangurambaga bw'umuryango bw'uburinganire mu muryango ariko n'ubu tugiye kubaha imbaraga bwo gutoza abaturage kwivuza igihe bahiwe n'udusimba tudasanzwe tw'ubumara ariko n'umwihariko n'igihe barumwe n'inzoka imibare igaragaza ko abantu bagera ku 1500 barumwe n'inzoka buri mwaka ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi WHO ryatangaje ko kurumwa n'inzoka ari ikibazo cyugarije abatuye isi kubera ko buri minota 4 umuntu apfa azize ubumara bwazo kandi ubushakashatsi bukagaragaza ko mu gihe ubumara budakuwe mu mubiri w'umuntu warumwe n'inzoka aba ashobora kugagara ibice by'umubiri we cyangwa akabura ubuzima Janvier Kamanzi PTN TV mu karere ka Kayonza ho mu rasarazo bw'u Rwanda
Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabagejejeho ya bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Nembo mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda bavugaga yuko bamaze igihe gisaga imyaka 5 bako amafaranga n'ubuyobozi bw'umurenge kugera ngo babashe kwivugururira ibiro by'uyu murenge wabo nk'uko aba baturage babidutangarizaga. Ukizana n'amafaranga yo kuvugurura umurenge 2019 nibwo batangiye kuyaka. None batwirikwa ngo bare kuyatwaka twarayagiye tuyatanga. Yengo n'abakere twarayatanze ariko ntago akoze ibyo gagombaga gukora. Ndababwira ko ari iki sagiye gukora iki? Ngo nayo kuvugurura umurenge. Urugo byagaze gute? Twarategereje rekada. Niba barabuze ibikoresho na wamenye. Aha narayatanze ariko ntago twayitwa kubona icyahindutse none se ijerekani irangiye 5 niyo gava amezi miliyoni z'abaturage batwa umurenge wa Nemba. Ku 1000 ukerewe 2. Wewe ngo aranakerewe no guca. Aha. Iyo rere. Uno gucisha make. Aha bakomezaga bagaragaza yuko icyakozwe n'ubuyobozi bw'uyu murenge ari ugutera irangiye gusa. Nuko gavugurura umurenge. Bagakura ari amabati ari kuba umukara bagashira hano. Uko muri iminsi basize irangiye ubwo byararangiye. Ubwo guhera ubu umurenge waravuguruwe wanyu. Umurenge nturavugururwa. Bese irangiye bateye gusa ntiyigeze uvugurwa kwa bamwe bagiye kuvugura igisenge. Tubaza sasa gute kandi tubona umurenge batarawuvuguruye wabaza nde? Ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru twari twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera. Gusa kuri ubu twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Nemba ari we Ruhashya Charine maze asobanura uko byagenze kugira ngo aba baturage bashobore kuba babasha gutanga aya mafaranga. Nacyo ngira ngo ni umurenge bigaragara ko ushaje ariko muri gahunda ya Leta ko nyuma y'umurenge wa Muhondo natwe bashobora kudushyiraho bakatwubakira umurenge ugezweho kuko hano muri Nemba ni muri site z'umujyi wa Kenya ariko umurenge wari wanduye ubwiherero twari dufite bwo hanze imvura yabo irimo umuyaga irabusenya tugeze aho inama njyanama yateranye tariki ya 4 z'ukwezi kwa 5/2020 naiza kubona ko ari ngombwa ivuga ko nubwo akarere gateganya kuzatwubakira ariko nanone umwe gusa nabi n'ibyo bigaragara ko n'ubwiherero bwa irimye bishobora guteza n'umwanda n'ibindi bibazo bahitamo ko abaturage batanga amafaranga mu byiciro ushingiye ku muntu yaramutse kugira ngo nibura ahasiga irangi asigwe za trotuwari z'inyuma zibe zakorwa intebe hirya no hino zari zaragiye zivunagurika ko nabyo byakorwa. Ntabwo rero ari icyemezo cyanjye nafashe nka executive, ni icyemezo cyaganiriwe mu nama njyanama kigezwa ku karere, akarere barabyemera babona bikwiye birakorwa. Noneho nta nubwo njye sinigeze njya ku gatabo ngo kuri sinyatera cyangwa ibindi, njyanama ikimara kubigena yashyizeho n'itsinda rigomba kumenya ni uburyo amafaranga ashobora kwakirwa n'aho ashobora gushyirwa n'uburyo ashobora gukoreshwa kandi byarakozwe bimeze neza. N'undi wese wagera ku murenge wa Nemba yabona ko umurenge usize umeze neza kandi ari mushya. Uyu murenge wa Nemba uracyafite ikibazo cy'isakaro ndetse n'inzira z'amazi aho usanga zitameze neza, akaba ariho bamwe mu baturage bavuga ko ibi nabyo byakagombye kuba byakorwa mu maguru mashya n'inzego z'ubuyobozi. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda.